Ngarugero tujye kugaruka kuri uwo mwataka. Uziko muri Nigeria batumva uburyo yaje mu Rwanda. Ejo sibwo babitubwira gumwe mu banyamakuru Jado dukoze tuganira nawe. Ntibatubwira uburyo abantu bose batari kubyumva uburyo yaje. Ahubwo bamushyiraho n'abantu bamubone. Yamugeze Jose n'ibindi kwihuta cyane. Itima impamvu bangaga kuza mu Rwanda ni uyu mwataka ari mu ndege. Umunyamakuru Donc yaje ejo yaje yarahagurutse ninjoro. Icyo nimo ndashaka kuvuga kimwe dukoze arimo kugira ku munsi wejo. No kuvuga ngo APR igifite politiki yo gukinisha abakinnyi b'abanyarwanda. Champion ari yaraguye. Ariko EPR atansu. EPR ifite ubushobozi burenze ubw'amakipe yose yo muri Uganda ku isoko ry'igura n'igurisha. Nta mukinnyi n'umwe muri Uganda wakumva ko APR irimo kumurambagiza ngo atinze mu makona. Picu yageze yare bamubwiye bati ni EPR. Picu yavuyeyo na Kamambira zifata mu ntoki na Sandara zifata mu ntoki. Nta mukinnyi n'umwe utadonfete kugira ngo byumve cyane champion yari yaraguye. Ariko bose barimo barasoma bakavuga ngo ikipe nyuma y'imyaka 10 nyuma y'imyaka iyi yahinduye politike. Bageze kuri Dr. Petrovic umutoza watwaye Champions League. Bazana umutoza uremereye. Ni ikipe ifite ubukome mu gutwara ibikombe. Ni ikipe ihembera ku gihe. Ikipe urajya muri discussion yayo n'ibijyanye na payment bakakubwira bati ni 2000 bingaho urashaka 2000 bingaho 15. Haperi kakubwira turaguye 2010 n'urugero. Kuko Haperi ntabwo ari ya kipe mu negosia ngo nkabyabe n'ibya Rayon Sports byo guciririkanya na Kiyovu na AS Kigali kubera mikoro. Sinzi ko Sentamu arenze uyu mwataka ibitangazamakuru byo muri Nigeria byanditse bivuga ngo ntitwumva uburyo uyu muntu aje gukina muri championat mu Rwanda ntitubyumva nyine. Icyo nemera nemera ko wenda ari politike ya nyiri Vipers. Icyo cyo ndakemera yego cyane ko yaragifite kontra. Icyo cyo ndakemera umuntu none nkibaza ko Milton Kalisa cyagiye yohereje ijwi twayikinye avuga ngo ngiyewe nta kibazo nimbona w'Ufrenzima ngiye banyorereza naza rwose ntacyo bitwaye. Sinawe wabyivugiye se Milton Kalisa ubwe kuko bira navuga ko APR n'ubundi kiri muri diri y'umuntu bita Milton Kalisa. Icyaka biri uze kuturebera imibare kuko biravuga ko APR itazarenza abanyamahanga barindwi muri squad yose abandi bose akaba ari abanyarwanda. Icyo kwibaza ni kimwe gikomeye burani nacyo ngende buze kuza kugarukaho cyane. Nkurikije amazina APR irimo kugura n'abakinnyi maze gusinyisha sabakinnyi ba projet igihe kirekire n'abakinnyi baje gutanga umusaruro. Ese ku ruhande rwa APR aba bakinnyi nebaza ntibahita batanga umusaruro kakanya ntihazabamo akantu ko kwikanga bakumva ko bizakunda kuko aba bakinnyi ikintu abantu bagomba kwitondera cyane. Ntabwo ari abakinnyi bo kuza ngo bahite bagira kucyo wifuza kukanya hitima byaba pari hazari byatungurana. Ariko nkurikije amazina bari kugura nta muntu uri hasi imyaka 23 nini ni hejuru bivuze ngo n'abantu bo kuza gutanga umusaruro ku ruhando mpuzamahanga pana muri champion y'u Rwanda. Biramutse byanze nta mpungenge zihari ko bashobora kuba kwikanga kuko icyo nacyo kigomba gutekerezwa. Umurongo bafashe ni mwiza turawushyigikiye wo kugarura abanyamahanga bizatuma champion yacu yongera kubamo mu competition n'abakinnyi b'abanyarwanda bazamuke. Ariko sindi mu murongo w'abantu bihutisha APR bayibwira ngo amatsinda ubundi niba APR yahinduye politiki ikambuka imbibi ikajya gushakayo andi maboko nge simbona ko ari ibintu by'umwaka umwe. Kabone nubwo yaza n'abakinnyi ikabaho umwaka umwe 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 yego kuko ntabwo bagiye kongera gutestinga buriya APR uko nabibonye ijya guhindura politiki yakinisha abakinnyi b'abanyarwanda nabo ubwabo baravugaga bati turimo turagerageza bari bagiye gutestinga. Ariko mu byukuri imyaka 11 nabo ndahamya ko babibona yuko ku ruhando mpuzamahanga ntabwo byakunze ntabwo byigeze bikunda byarafeyirinze rwose kuri inshuro niba bayigarutseho kazungu akavuga ati reka tuvange reka twongere tuvange dufungure imiryango kuri YouTube bari kureba ko uyu mukinnyi yahamagawe mu ikipe y'igihugu ngorute mu ikipe nkuru yahamagawe abasiba Ahmed Musa nkuru ya Nigeria ba William Trosteko bamurebe kuri YouTube channel muramubona mukinnyi mwiza ukomeye nibyo nakubwira ngo arenza aba basenta mu cyane. Yego wakomeza kuri icyo ngiye warimo kuvuga ngiye ku giti cyanjye n'ubuyobozi bwa APR buramutse buri kutwumva umwaka wa mbere bishobora kudakunda rwose. Yego bishobora kudakunda kabone nubwo watanze byinshi ariko turimo turabona umusaruro za Simba ziri gutanga
muri Champions League na za Yanga muri Confederation Cup imyaka ya mbere bakibyinjiramo byarahombaga bagahindura bakongera amafaranga bagashyiramo bakagura iyi Simba turimo turavuga Yudisongo yigeze kuyigaragurira kuri Wanja Yudisongo bagiye kwitsindira muri Mozambique n'urugero rwiza nka Yanga iza kuba tsindira kuri Wanja bitatu kuri kimwe irakubita ese urugero kazu Yanga Africans uyu mwaka ikenye finali ya CAF Confederation Cup abantu baribuka imyaka nk'itanu uburyo Yanga yari itanu yari ikenye aho iboneye amafaranga yo nago mbyemera iyo wabonye amafaranga ukayashora ikipe irakomera Simba mu yashyize amafaranga 2017 yitwa mu matsinda turi kuvuga ngo umwaka wa mbere niba ari yuko abakinnyi beza ukabona n'umutoza mwiza ujye mu matsinda kuki tutajyayo horo yase waruyize Hano yes. Yuzute utagura ngo hari kipe yo muri Ghana ntabwo ari automatic ariko ndabyumva cyo vuga ndacyumva ushobora kunye bareba n'uburyo nani kugeye mu rugero watomboye Mamelodi harasabwa ikipe ijya mu matsinda igukuyemo none se ni gitangaza Mamelodi kuko kazo ntago kujya mu matsinda ari bintu Yanga nkuko ari bintu biza Yanga mwaka ushize yakuwe mu Rivers ishaka kujya mu matsinda biranga irongera itumbura Rivers muya confederation iyikuramo ijya mu matsinda no kuvuga ngo iyo ufite abakinnyi beza ntiwagiye yo kubera iki ikigugu mwahuye hagati yawe na Mamelodi umwe agomba kujya mu matsinda yego ntabwo wacika intege ariko kuvuga ngo iyo waguze abakinnyi beza none se Yanga tuvuga ni Yanga ya bakuri ya guterateranya yandi yakuye mu na Rayon Sport ariko GSM bavuze ngo bashyizeho amafaranga mayere se sezo ya kabiri hanyuma Simba none se uyu mugande se sezo ya kabiri ntagiye mu ya gatatu ubu ngubu ndashaka kwereka rero Yanga yubatse ishaka kujya mu matsinda ni yaba uco ni yaba mayere ba Juma Shabani baba kinyi bakomeye beme barahendwa ni sezo zabo iyari ya kabiri sezo ya mbere byaranze iya kabiri bajya finali nuko ngo niba uguza abakinyi bakomeye niyo mpamvu icyabuza APR kujya mu matsinda yaguza abakinyi beza ni ikipe mwahanganye kugira ngo murwane kujya mu matsinda ibyo nabyo birabura kuko abakinyi ufite abahanga aho bakinaga na abahanga basanzwe bamenyereye gukina ntagiye basaba niyo mpamvu ugomba kuba ufite coach ukomeye n'abakinnyi beza Moya yashyizemo amafaranga muri Simba 2017 agura Emmanuel Okwi agura Medi Kagere yaje sezikurikiye agura abakinnyi batanu bakomeye muri azamu ngenerwa John Boko Erasto Nyoni Kapombe umuzamu Aishi Manura Sinibo Kanundi bagura Gadieri muri Yanga barabanza agura bene igihugu bakomeye bagura n'abanyamahanga ko abanyamahanga bari bakiri batanu babanzamo batanu cyangwa batatu bari batanu ngira ngo bari batanu ariko babanza kugura bene igihugu bakomeye barangiza kugura n'abanyamahanga batanu Simba ijya mu matsinda nibwo baguze Kagere we yaje ajya mu matsinda ntabwo ajya mu matsinda mu magambo ugomba kufite abakinnyi bakomeye imbere ya byose ni nama Vipers yabanje ikinisha abakinnyi basanzwe ariko bageze aho umurindwa abona ko akeneye gushora amafaranga akagura abakinnyi bakomeye ari nacyo ari gukora ngo Vipers n'abangaba beza afite ariyo mpamvu tuvuga ngo niba ushaka umukinnyi wa Vipers ugifite amasezerano birakomeye mbongerera kandi kantu muzi ko igihe cyose tabura yakinnyi mu Rwanda yahamagawe bitinze Uganda rwango ngo nibyo gukina mu Rwanda ntuzahamagara mu kibe nasionali ugiye muri championa yoroshye niyo myumvire yabo icyo nacyo abakinnyi ba Uganda baragitinya bakomeye baraba ngo wowe tegereza ushaka igihugu gikomeye uzajyamo none se hari umukinnyi ukomeye wa Uganda uheruka mu Rwanda uko mubiza zara ntizikoraho zigashya keretse waburaniwe nyine abona ko nta kindi kubera ko mu Rwanda baramuha menshi nta kizera afite cyo kuba yajya za Maroc arembere nyine akaza hano Kalisa yagiye Maroc biranga uyu munsi rero umwe ibihumbi 50 cyangwa 60 by'amadolari yavuga ati wenda n'ahandi hashaka rorera ariko amafaranga ngiye kubona ni menshi nzajya mpembwa neza ariko nimwibeshye ngo umukinnyi wa Uganda yirukira kuza mu Rwanda n'uburyo nk'ubwa gatatu nikiri buze kuba aba bakinnyi mu gihugu cya Uganda nk'uyu munsi ikipe ya Vipers iri muri Champions League irashaka gusubira mu matsinda niba ikeneye gusubira mu matsinda murindwi icyo yakoze we kuri aba bakinnyi biwe hari umuvandimwe wari uri kumbwira ko iyi sezon Yanga yakomanze kuri Yunus Centam byaranze na Milton byaranditswe cyane Tanzania byaranze rwose wasiri abakinnyi n'umuri buze kwisohokamo wasiri nkwibariza akabazo koroshye n'ubuvuga bwa Burayi Karim Benzema arimo arajya Karim Benzema agiye he Arabia Saudite abandi bakinnyi se bari kujya Saudi Arabia bangana iki ko Messi atagiye yo sagahishye Messi niba taragiye yo ntabandi bagiye yose bagiye yo ntiba hari benshi se ntibazakubeshya Fisto Kalala Mayerera bitangaje nejo bundi yaravuze ngo twebwe abakongomani principe ni imwe mutumenyana kupatia pesa
ni ukorera kazi turi hano muri Tanzania kubera ko twaje gushaka amafaranga niyo mpamvu umuntu guhaya amafaranga niyo mpamvu nakora move ndagurugero niyo mpamvu ibyo narindi kuvuga banza unyumve nanjye Pep Guardiola ibintu byose narindi kuvuga umukinyi utaza muri apere apere navuga gumukinyi njana na president we turimo turavuga abakinyi bafite contract brother niba umukinyi afite contract y'amezi 9 siwe ku mutwe we gusa apere yateretse amafaranga ari ngo umugande ngo ntiyaza umutanzania bamutegereza soza amasezerano nungane kutavuga tegereza soza amasezerano navuga niki amafaranga ahari abakinyi bajyayo ibenga ari muri Sudani Sudani se yaba champion iremere idasanzwe reka tuga mahanga nyuma y'imyaka 11 ibugande nahantu ngo barambagije cyane naho hari mu hantu barambagije ni kubwizo mpamvu amakuru dukesha umunyamakuru mu gihugu cya Uganda numunyamakuru ukorera igitangazamakuru cya NBC kimwe mu bikomeye hariya kimwe umunyamakuru bikomeye cyane mu gihugu cya Uganda rwose ni televiziyo na ni televiziyo yitwa Desire Direct for Mugumisa avuga yuko ikipe ya APR yakoze offre ebyiri yegera umukinyi bita Yunus Sentamu sanswe kinera Vipers watsinze ibitego byinshi sezo 2021 babereka ifoto ye babereka amafoto ye Yunus Sentamu niwe wabaye top scorer watsinze ibitego cyangwa se yabaye top scorer wa Vipers nyirango yatsinze 16 ibitego byinshi cyane Yunus Sentamu ikipe rero ya APR ngo yaragerageje rwose yegera uyu mukinnyi ariko ngo izo offer ebyiri zose zarafailinze n'ubu ngubu ntabwo ngo irakuraho center muse ntabwo ashaka gukina mu Rwanda apere ngo yatanga ibihumbi 40 by'idolari ngira ngo abari kuri YouTube channel baramubona Yunus Sentamu nimero 12 yambaye umukinnyi ukomeye ko yakinnye twatangiye mvugaho ngo abakinnyi bakina hanze bafite imyumvire iri hejuru kurusha abakina mu gihugu Sentamu yashoboye gusohoka Uganda birangaragaruka ariko yarasohotse ni kimwe na Kalisa Milton yagiye muri Maroc birangaragaruka abo ni abakinnyi bafite imyumvire iri hejuru bafite rero n'umukire Lawrence Murindwa urenze kuba president w'ikipe aho guhinduka n'ababyeyi baba bakinnyi cyane kwavuga ati muzavaha mujya mu makipe akomeye si nibyo gusa Hitimana uyu ni umuntu uhemba aba bakinnyi ariko udasiba no kuba yakubwira ngo uri umukinnyi wanjye mwiza nkiguriye ubutaka hariya buriya butaka n'ubwawe uretse gukina no kuba nkuhemba na recruitment nyifite nyiguha na buriya butaka n'ubwawe no we, yarenze kuba president w'ikipe no we ngo niyo umujeyi waba bakina mu magambo meza niyo utakina hanze niyo utagira ayo mahirwe gukina hanze abakina hanze nta kintu kinini bazaba kurusha yego kuko niba uhawe ubutaka ukagira ubushobozi bwo kubwubaka ukagira inzu buriya abakinnyi ba Uganda bakunda kugira amazu cyane nicyo kintu bashyiramo imbaraga namba Tanzania ko nabonye ariko babigenza atoshyiramo n'andi mafoto ye uburyo ajya gusezera afite amazu menshi akodeshwa bivuze ngo niyo utagira amahirwe yo gukina hanze ariko uzasezera ufite ibintu bifatika nicyo kintu numva ubwo ngo perezida wabo aba abigisha cyangwa se avuga ati ntugire ubwira none se uziko ananije Simba kugura wa muzayirwa ni umuntu utagira amafaranga Manzuki ngo sigara amafaranga agira aravuga ati ibyo mwibeshye ntabwo bishoboka Manzuki ntiyava ha mutamwishyuye bahuzaguritse amugurisha mu 400 mu Bushinwa by'amadolari kandi Simba yayicaga 80 ngira ngo Simba iti ni menshi ayo mafaranga ati sawa umuntu usigaranye amezi ane ni menshi reka tubaye ibihumbi 20 cyangwa tuzategereza soza ati sawa iyo mu Bushinwa ishyiraho 400 aravuga ati sawa hari ikindi tuvugana Cesar Manzo kigira mu bushinwa. Ibihumbi 400 byuzuye. Nibyo bahaye Murindwa. Murindwa rero kugira ngo umugure w'umukinnyi bigusaba kumuganiriza neza. Kuko no yoze nk'aho ndi wa Napoli mwavugaga. Kuko De Laurentiis. Niyo bavuze ati Aurelio De Laurentiis. Bavuze ati ni ijana ry'amayero utari ifite nta kintu tuvugana. Reka ntagajya ajya gucirira. Murindwa rero Simba yamwibeshyeho bakagira ngo ni babandi bafite inzara. Nkucirikanye. Ngo Manzo kingo asigaje ameza ngahe ngo tukamutwara ati sawa.
ngo kuyangwa agendera ubuntu reka tugwa amafaranga yarye rwose yeme ati nange reka ntegereze aba agent be bamushakiye isoko mu Bushinwa amushyura 400 afunze ibyo 400 by'amadolari Senta murero icyo ntazi senta muse senta yarafite umwaka umwe ngusigaye kuri ku masezerano ye asigaje umwe yasigaje umwaka umwe rwose icyo kibazo cya murero rwose nyine no munyamakuru arabitangaza ubwo no ngo murabanza mujye kumeza na murindwa bitari umukinyi murindwa uramuhangaye kandi nayo ko atanga tubutse burara wari yamuhe 30 burya tagira ngo murindwa abahamakeye abanza kabaha wari no gutanga amafaranga menshi abanza kabaha menshi kuko uriya mushinga wo kujya mu matsinda yarabanje arawutegura ubwo yakandagiye rero ubu nibwo agiye kurushaho kuyitanaga ikipe neza cyane kugira ngo atakaze umukinnyi ukomeye kandi ashaka gusubira mu matsinda nacyo ni ikindi kibazo niho numva bishobora kugoranira na Milton uzuko atarasoza nawe afite indi sezo kandi nawe ngo APR yipimyeho ariko APR nikoreshe menshi bagure bombi n'abakinnyi bakomeye tuzi mu karere kurusha abandi tutazi ubu dutaho kwashokuza hatare ariko ugasanga burya abakinnyi duturanye bakina neza abarundi abagande kuva imbere ko zinyoma ba Abubakar Tabura baje bagakina neza ba Vincent Kayizi ba Ndikumana ya Min Selemane ejo bundi n'abakinnyi Papi Fati n'abakinnyi bahiri ape cyane cyane abakinnyi ba Uganda ba Francis Gonza ba Francis Gonza Dani wagaruka arimo arasaza Dani wagaruka Hassan Mubiru ntiyatinze Dani wagaruka Abuba yahanyuze rero mu winga nawe mwiza cyane Abubakar Tabura Abubakar Tabura wafataga Abdul Ugakara nabaga abagande bagize ibihe byiza cyane muri muri APR ariko naba bagore marehemu yego yego naba kidega muri leyo bakinye neza yaje ari witwaga Jaja Jack Majes Jackson Jackson Majes yigeze gutsinda APR igitego kimwe ku busa Kayiranga Batista atoza leyo icyo gihe murenda bedi yakinye gatandatu nk'umukaseri rero yari ifite ikibazo cy'abakinnyi benshi